Muraho neza, ni ibyishimo bikomeye kongera kubana namwe muri uyu mwanya tuganira ku buzima bw'umugore utwite n'ubw'umwana atwite. Nkomeza no kubifuriza kuzagira umwaka mushya muhire wa 2026. Gusama ni umugisha ukomeye, ariko kandi ni urugendo rusaba ubumenyi, kwitwararika no kumenya gufata imyanzuro iboneye ku buzima bwa buri munsi. Muri urwo rugendo hari ibintu bimwe na bimwe bisa n'ibito ariko bigira uruhare runini ku buzima bw'umubyeyi n'ubw'umwana atwite. Kimwe muri ibyo ni uburyo umugore utwite agomba kuryama. Uyu mwanya rero tugiye kuganira ku ngingo abantu benshi bakunda kwibaza, ariko rimwe na rimwe bakayifata nk'aho idakomeye cyane, ariyo ivuga iti ni ryari umugore utwite agomba gutangira kuryamira ku rubavu rw'ibumoso? Abagore benshi batwite bagirwa inama zitandukanye, bamwe bakabwirwa kuryama uko bishakiye, abandi bakabwirwa kwitandukanya no kuryama ku mugongo, abandi bakumva ko kuryama ku rubavu rw'ibumoso ari itegeko, ariko ntibasobanukirwe impamvu n'igihe bagomba gutangirira kuryamira uru rubavu. Kuryamira urubavu rw'ibumoso rero ku mugore utwite bifite inyungu nyinshi zitandukanye zigera ku mubyeyi no ku mwana atwite. Niba uri umugore utwite cyangwa ukaba uteganya gutwita, wanasanga se uri umugabo cyangwa umujyanama w'abagore batwite, iki kiganiro ni ingenzi cyane kuri wowe. Ubumenyi tugiye gusangira bushobora kugufasha gufata imyanzuro yoroshye ariko ikiza ubuzima bwawe cyangwa ubw'abandi. Ntucikwe. Aha ni kuri Tubiganireho TV, njye nitwa Miriam, mbahaye ikaze. Umugore utwite atangira kuryamira ku rubavu rw'ibumoso iyo inda itangiye gukura neza. Bisaba gutangira kururyamira kuva ku mezi 4 mu gihembwe cya 2. Impamvu kuryamira urubavu rw'ibumoso ari byiza ni uko bituma amaraso agera ku mwana neza, akagera no ku ngobyi imurerera mu nda ya nyina neza, bikagabanya umuvuduko w'amaraso ku mutsi munini witwa vene cave inférieure utwara amaraso ava mu maguru ajya mu mutima. Ikindi kandi kuryamira ibumoso bigabanya kubyimba amaguru, bikarinda umugore kunanirwa no kuremererwa. Binafasha impyiko gukora neza imirimo yazo ku mugore utwite buri munsi. Mu mezi ya mbere y'inda, kuva ku kwezi kwa mbere kugera ku kwezi kwa 3, nta kibazo kuba waryamira urubavu ushatse. Naho mu mezi ya nyuma y'inda, wirinda kuryamira ahandi hose, yaba umugongo cyangwa se urubavu rw'iburyo igihe kirekire. Niyo wakwibagirwa ugasinzirira ku rundi ruhande, ntibiteye ikibazo gikomeye cyane, ariko gerageza kugaruka ku rubavu rw'ibumoso aho ukangukiye maze uryame neza. Iyo umugore utwite ataryamiye urubavu rw'ibumoso mu gihembwe cya 2, si ukuvuga ko byangiza ako kanya, ariko hashobora kubaho ingaruka iyo byabayeho igihe kirekire kandi kenshi, cyane cyane iyo aryamira ku mugongo. Ngizi ingaruka zishobora kukubaho iyo ukunda kuryamira urubavu rutari urw'ibumoso kuva mu gihembwe cya 2. Amaraso agera ku mwana aragabanuka, n'ingobyi ntibona amaraso ahagije, maze umwana akagwingirira mu nda, yemwe akanavukana ibiro bike kandi wenda nyina ugasanga ari munini cyane. Iya kabiri ni uko umuvuduko w'amaraso ushobora kugabanuka, umugore agacika intege, akagira isereri, kandi bamufata ibizami kwa muganga bakabura indwara n'imwe, akagira guhumeka bigoranye, ndetse n'umutima we ugasanga urateraguza cyane, aribyo twita disipine. Ingaruka ya gatatu ni uko ashobora kubabara umugongo ndetse akabyimba n'amaguru kubera amaraso aba agaruka nabi mu maguru. Gusa ntukumve ko wakwicira urubanza mu gihe ukangutse rimwe na rimwe maze ugasanga waryamiye ku rubavu rutari urw'ibumoso, kuko abagore benshi bagiye babikora batabizi, ugasanga nta n'ikibazo bagize, ariko ni amahirwe aba yarabaguyeho. Kuba ubimenye rero, jya ubyirinda, kuko wababara birenze uramutse umenye ko ikibazo wagize wowe n'umwana, cyangwa se wowe ubwawe ari wowe wakikururiye biturutse ku kuryama nabi. Guhera ku kwezi kwa 4 kw'inda mu gihe utwite, jya witoza kuryamira ku rubavu rw'ibumoso niyo byaba bitakoroheye, cyane cyane nko mu ntangiriro. Jya wumva umubiri wawe, niba urubavu rw'ibumoso rugutera kubabara,
ushobora kuryama ku rubavu rw'iburyo akanya gato ukongera ukaryamira ibumoso igihe ubishoboye. Sobanuza umubyaza cyangwa se umuganga niba utabasha gusinzira neza akubwira icyo wakora kuko kuruhuka neza ni ingenzi cyane kubera bifasha umwana gukura neza, umubyeyi akagira imbaraga. Umunaniro ukabije ukunda kugera ku bagore benshi batwite ugasanga wowe ntabwo ukugeraho. Kwita ku buryo bwo kuryamamo mu gihe utwite ni ingenzi cyane. Gusa nubwo kuryamira urubavu rw'ibumoso ari byiza, ntibisobanura ko umugore atabasha kwihindukiza igihe ari mu bitotsi. Iyo abyutse akabona aryamye ku mugongo ntibigomba kumutera ubwoba, ahubwo arahindukira akaryamira urubavu rw'ibumoso nk'uko akwiye kururyamira. Icyo nagarukaho dusoza rero ni uko nk'uko twabibonye muri kino kiganiro, kuryamira urubavu rw'ibumoso si itegeko rishyirwaho mu guhatira umugore utwite, ahubwo ni inama y'ubuzima igamije kurinda umubyeyi n'umwana atwite. Nubwo bimeze bityo, ni ngombwa kwibuka ko buri mugore atandukanye n'undi, bityo kwiyitaho no kugisha inama inzobere mu buzima nibyo by'ingenzi cyane. Ndagukangurira gukora like kuko ni ingenzi cyane, ukore subscribe, ukore kukazogera kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro.